Bana b'Imana ni muhumure turi kumwe na Yezu na Bikira Mariya. Dore amasomo tugiye kuzirikanaho kuri wa gatandatu tariki 2 Mutarama 2021. Isomo rya mbere ni ryo mu ya mbere ya Yohani umutwe wa 2 umurongo wa 22 kugeza ku 28. Nkoramutima zanjye ninde mubeshyi ataruhakana ko Yezu ari Kristo, ngo wonya murwanya Kristo uhakana Imana Data na Mwana. Umuntu wese uhakana Mwana ntaba ari kumwe n'Imana Data, naho uhamya Mwana aba ari kumwe n'Imana Data. Mwebweho rero ubutumwa mwumvise kuva mu ntangiriro ni bubagumemo. Ni ubwo butumwa mwumvise kuva mu ntangiriro bubagumyemo, namwe muzaguma muri Mwana no muri Data. Dore isezerano we ubwe yadusezeranyije niryo kuzaduha ubugingo buhoraho. Ngibyo rero ibyo nagiraga ngo mbandikire byerekeye abashaka kubayobya. Naho mwebwe isigwa yabakoreweho ryabagumyemo, mukamudakeneye ko hagira undi uza kubigisha. Ubwo rero isigwa rye ari ryo mukesha kumenya byose, rikaba riri nyakuri kandi ritabeshya. Nimugume muri we kuko mwabyigishijwe. Bityo twana twanjye nimugume muri we, kugira ngo igihe azigaragariza tuzagira amizero yuzuye, kandi twe kuzakorwa n'isoni zo kuba turi kure ye igihe cy'amaza ye. Iryo ni ijambo ry'Imana. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu Yezu Kristo uko yanditswe na Yohani umutwe wa mbere umurongo wa 19 kugeza ku 28. Dore ubuhamya bwa Yohani Batista igihe abayahudi b'i Yerusalemu bamutumyeho abahereza bitambo n'abalevi kumubaza ngo urinde. Yohani yaremeje ntihakana, ahamya agira ati sindi Kristo. Naho baramubaza bati bite se, uzaba uri Eliya? Arabasubiza ati sindi we. Uzabe se uri wa muhanuzi ugomba kuza? Arabasubiza ati oya. Baramubwira bati rwose urinde kugira ngo tugire icyo dusubiza abadutumye. Wibwira kurinde? Arabasubiza ati ndijwi ry'uvugira mu butayu aranguruye ati nimutunganye inzira ya Nyagasani, kuko umuhanuzi Izayi yabivuze. Abari batumwe bari abo mu Bafarisayi. Bongera kumubaza bati none se kubatiza kandi utari Kristo, ntube Eliya, ntube nawe muhanuzi, ubiterwa n'iki? Yohana arabasubiza ati ngeweho mbatiriza mu mazi, ariko hagati yanyu hari uwo mutazi, niwe ugiye kuza ankurikiye. Sinkwiye no gupfundura umushumi w'inkweto ze. Ibyo byabereye Betaniya hakurya ya Yorodani, aho Yohani yabatirizaga. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Bakristo bavandimwe, Yezu Kristo akuzwe. Muri aya masomo turazirikana ku ngingo igira iti mu Kristo ntugakingirize Yezu. Yitwa umukristo umuntu wese wahawe amasakamento 3 y'ibanze: sacrement d'initiation, batisimu, ukaristiya no gukomezwa. Uba ubaye wa Kristo, ariko nubwo wakwitiranwa na Kristo ubujijwe kumukingiriza, bityo ntumubere nyamurwanya Kristo. Mu isomo rya mbere harimo abayobya abakristo banyamurwanya Kristo, naho mu Ivanjili harimo uyobora abakristo kuri Kristo, Yohani Batista. Mu isomo rya mbere Yohana aratwibutsa akamaro ko gusigwa kwacu. Aradushishikariza guhamya ibirindiro muri Kristo, tukirinda abanyamurwanya Kristo. Ati isigwa yabakoreweho ryabagumyemo. Iryo sigwa kandi ryo mukesha kumenya byose. Amen. Ni koko iyo uri umukristo nyawe koko umenya Imana, kandi nk'uko mutagatifu Papa Yohani Paulo wa kabiri yabivuze, on apprend la théologie à genoux. Umuntu yiga akamenya Imana apfukamye. Byumvikane ko ntawe ubona Imana adaca bugufi, akemera kwiyoroshya nka Yohani Batista twumvise mu Ivanjili ya none, udashaka gukingiriza Yezu, agashaka ko Yezu ari we wagaragara. Ubwo Abayisiraheli bari bazi ko ari we Mesiya, Kristo bivuga uwasizwe, uwatowe, naho abakristo bivuga abatowe, abasizwe. None Yohani Batista arabahakaniye, ariko ntibanyuzwe n'igisubizo abahaye, kuko bazi ko Mesiya abatiza, kandi na Yohana ari kubatiza. Twibuke ko batisimu ya Yohani yari batisimu yo mu mazi yo kwisubiraho, naho batisimu ya Yezu na mazi na roho. Iyi batisimu ya Yezu twebwe abakristo bubu niyo tubatirizwamo. Yohana ati hagati yanyu hari uwo mutazi, ni Kristo ufite ikimenyetso kidasibangana. Krisima ni amavuta ya Kristo dusigwa ku bwa Roho Mutagatifu, akadushyiramo kashe idasibangana. Mu masakamento 7 harimo 3 ku bwa Krisima dusigwa, adushyiramo ikimenyetso kidasibangana. Sacrement qui imprime le caractère indélébile. Ni batisimu, ugukomezwa n'ubusaserdoti. Ku bwa masakamento aduteramo ikashe idasibangana itugumamo. Kristo watowe n'Imana ikamutuma ku isi ni umusaserdoti, umuhanuzi n'umwami. Natwe abakristo aduha uruhare ku butore bwe n'ubutumwa bwe ku buryo bubiri.
ubwa mbere buhabwa ababatijwe bose mu masakamento y'abatisimu no gukomezwa, bwitwa ubusaserdoti rusange, sacerdoce commun. Abangaba buzuza inshingano zabo bahamya ukwemera kwabo mu mvugo no mu ngiro, bagatura Imana ubuzima bwabo bwose nk'igitambo gishimisha Imana, bakacyunga mu gitambo cya Kristo, bagaharanira gutsinda icyaha n'ikibi, bagaharanira kubaka isi bagendeye ku ivanjiri. Naho uburyo bwa kabiri ni ubusaserdoti nyobozi, sacerdoce ministeriel. Yezu atora muri abo bafite ubusaserdoti rusange bakesha abatisimu no gukomezwa, akabaha kugira uruhare ku bubasha bwe budukiza. Kristo akabashinga umurimo wo kuyobora, kwigisha, gutagatifuza imbaga ye. Muri rusange umukristo wese umuyoboke w'Imana, by'umwihariko abasaserdoti, abo bose basizwe na Kristo, bahamagariwe gutamukingiriza ngo bagaragare kurusha Kristo wabatoye. Umukristo agomba kuba ostensoir nka Yohani Batista. Ostensoir iva ku nshinga y'ikilatini ostendere, montre, kwerekana. Bityo mu kwiyoroshya agahora yerekana Kristo uri mu buzima bwe. Ese ni kangahe ngewe niyemera maze ngakingiriza Kristo akaba ari nge wiyerekana, nguko kwibona, kwirata, kwibonekeza, kwishyira hejuru, kugira karimi karekare. Kristo azagaragara ryari wanjye, nzerekana Kristo ryari. Hirya kure yo muri Afurika, umupadiri yigeze akora ibirori by'agatangaza ubwo yizihizaga yubile y'imyaka 25 ari umupadiri. Nuko abantu b'ingeri nyinshi bamuhereza za kado nyinshi, dore ko yarakoze imirimo y'agatangaza. Baza bamushimira cyane ko yateje imbere akarere kubera kubakisha amateme n'ibiraro, imihanda, amavuriro n'amashuri. Bamuha imidari y'indashyikirwa, bamugabira n'inka. Abari aho barishima kandi baramushima cyane. Nuko ibirori bigiye kurangira, musenyeri we yinjira muri chapelle y'abapadiri ngo akomeze kuragiza uwo mupadiri Imana yamugejeje kuri iyo myaka yose akorera Imana. Nuko ageze muri iyo chapelle asanga ku ntebe wa mupadiri yicaraho haratonze ibitagangurirwa n'ivumba ryose, mbese uwo mwanya utakicarwamo nyine. Nuko musenyeri asohoka ari kwiyatsamura bikomeye. Padiri we, Yezu uracyamwerekana iwawe mu isengesho, mu buzima bwawe, mu bayoboke b'Imana? Bapadiri bihaye Imana, muracyasengana n'abandi muri kominote zanyu, cyangwa imyanya mwicaragamo yamezemo uruhumbu igatonda umugese, ntukikoze isengesho, yewe uheruka mu kiliziya gusa kubw'itegeko ryo gusenga no guhimbaza misa kubw'itegeko nyine, ariko ku giti cyawe ntiwakwijyana mu isengesho ry'umwihariko ryawe ngo ushengerere by'umwihariko. Uko no gukingiriza Yezu mu cyayenge. Va Yezu mu izuba rero. Ese wasanga ninjye wakoze ibikorwa by'urukundo byinshi, ariko nkaba naraburiye Yezu n'akanya na gato ngo twicarane iruhande tuganire, mushimire ko ari unshoboza atari ku bwanjye. Erega ntacyo njye ubwanjye nakwigezaho Yezu atabikoze, ni Yezu wabikoze. Wasanga ndi umukristo narahawe y'amasakamento y'ibanze nandi nagiye nongerwaho kubera impuhwe z'Imana, ariko bikambera gusa umurimbo, umutako no kwiyerekana, nyamara nakagombye kwerekana Kristo wansize. Wasanga inshingano nahawe nk'umukristo naratandukiriye nkaba nshaka kwerekana Kristo nanjye ubwanjye ntazi. Wa Kristo nasomye mu bitabo nabwiwe nkamumenya gutyo ariko ntaramwibonera. Wa Kristo ntabonera umwanya. Yamvugo y'ikinyarwanda igira iti umwana utaganiriye na se ntamenye icyo sekuru yasize avuze. Muvandimwe, umuntu nakubonera umwanya akakuganiriza, uwo muntu azaba ari uw'agaciro mu buzima bwawe. Bakristo bavandimwe, ni ngombwa muri izi ntangiriro z'umwaka gutera imbere mu Mana, mu kwemera, gusenga neza, tubonere Yezu umwanya wo kwicarana nawe ngo tumumenye by'ukuri maze tumumenyesha abandi, tumubone koko maze tumwereke abandi, tukaba ostensoir Yezu arimo kuko Yohani Batista amwerekana. Nanjye Yezu niyemeje uyu munsi kugushaka nkubone nkwereke abandi. Bakristo bavandimwe, ejo ku munsi w'ubunani twatangiye umwaka hamwe na Bikira Mariya nyina w'Imana. Tuzakomeze rero tumuyambaze buri munsi, ntazadutenguha. Bikira Mariya intangiriro y'umwaka akomeza abe n'intangiriro y'ibyo dukora byose, nibwo tuzaronka imigisha n'amahoro bya Yezu, kuko Bikira Mariya ni ostensoir ya Yezu, ni tabernakolo ya Yezu, niyo watwaye Yezu bwa mbere. Rero ntiwakwerekana Yezu neza ngo ubishobore usize uwamwerekanye mbere, Bikira Mariya nyina w'Imana. Udusabire mubyeyi Bikira Mariya. Padiri Masumbuko Ladislas wa Diocese ya Cyangugu. Mariya nyina w'Imana.